Motari, ntibavuga kurongora k'umwami, bavuga gucomeka. Gasubiremo ako kantu. Gucomeka, aramucomeka. Aracumita. Abagabo baraturongora. Ibaza ikibazo dufite gikomeye, barananyaza sha. Bakamaramo amazi mu mubiri, ubundi bakama 500, ubundi bamara kubiba barenga irembo ngo yewe, ngo amafaranga yewe kuri telefone Ntabwo ngo arahagaritswe, ngo azasubira kuri nyirayo. Ibaze ko umuhambwa akundi iyo ngegera yavuze ngo gasogororo, ngo inda zawe ni 300, urayizi? Nangahe se ibintu turuwase? Can you imagine hata umusoba igihe waturi wese wawubona? Umugabo kwa ndongo akambagarikishiriza amafaranga, mwama bare mukama nkajya guhahira abana arabyaye. Reba nk'ubu aba bana bose ni abanjye. Umugabo yandongoye nshaka guhahira abana. Uwo munsi barabwirirwa MTN nayo ko turabanza duhamagara uwo muntu ngo uzategereza iminsi 3. Iyo minsi turayanze. Kutagira amafaranga ni inenge? None. Ariko mana biri Ku bahungu ariko. Ku bakobwa se? Burya n'ibisanzwe. Ariko Ngenda iyi ndaya pe, ndashakisha, ariko ngewe haba 100 rirabara kuko ntacyo naranguye kugira ngo mbone amaramuko. Ubu ntiwagwije urakimu. Ndakimuha kwatako. Ngewe umuntu yarambwiye kwa kundi ngo iyo urangije rimwe, urumva, ngo iyo urangije rimwe ngo uba wirutse ikirometero ngo 6. Uba utakaje imbaraga zingana n'umuntu wirutse izo kilometero. Menya ahubwo ari na 20, sinibuka nanjye ntabwo ndi Babikora buri kanya, barangiza buri kanya, ubwo abayiruka. Ako sambwira bari abantu babikora buri gihe wajya. Urangiza buri kanya ukunda kugarukaho ninde? Nyine ni urugero. Kanya ntamuzi. Amboya ni urugero mbahaye. Wabona ari nawe. Ntabwo umubona, ntumuzi. Ntabwo ari we, ariko ni urugero mbahaye abantu Ushatse ko akaba yirutse nka kilometero 100. Ko bwarasaze. Dusara ubwo ngiye nkubirindura buri kanya ko Nivugiye abandi batabumva. Nari nakuraza muri birindwi. Cyokoza nibwo namenye ko ngo hari abantu gihombera we yeba, kandi none buriya iyo wahombewe n'igitsina tayari kakubayeho, buriya nta n'ikindi kintu wakumva, ubu ugwishije ishyano. Felix, wigeze unywa nk'ibiyobyabwenge? Oya, usibye ko ntabwo ngira bwinshi, mbese nari kuyobya ubundi. None se utuye hano muri Musanze? Nje ntuye hano muri Musanze mu murenge wa Gwaza. Mu murenge wa Gwaza. Hanyuma se Musanze igizwe n'uturere tungahe? Uturere 35. Gasubiremo ako kantu. Uturere 35. Yarambwiye ngo njyewe namaraga gusinzira wenda nka saa 8 z'ijoro, yakakakingura urugi rw'icyumba akagenda yomboka, agasanga undi nawe yiteguye, ubwo babaga babyumvikanye. Kumva ko umukozi urata nawe yabaga azi gahunda. Babaga babiziranye. Ubundi nari namubwiye ajya arara nta kariso yambaye. Umukozi. A few moments later. Wakoze ubushakashatsi? Nakoze ubushakashatsi nsanga nta rugo rubura ikariso yacitse. Gasubiremo ako kantu. Nta rugo rubura ikariso yacitse. Nta rugo rubura ikariso yacitse. Mbese buriya nabyo birasobanurwa. Nk'icyo uvuga ko birasobanurwa, mama? Ndumbaze menshi. Hariho na se yakambabara, umbwira umukozi wa mwatatu umugore yagiye. Mari. Yari ahari. Mari mu buriri nabi. Ni ukuvuga Kwa kundi umukozi we wizera abantu. Umukozi bamutasiraga muri salo, noneho umukozi naramubwiye ati: "Wowe ujya uryama nta kariso wambaye." Noneho ngacunga dusaba amaze gusinzira igitotsi Mbega iyo cyamufashe, mbafata. nkamanuka buroruro ndi kunyemerera gake gake, ndi kugendesha amaguru. Umukozi nawe ngasanga amaguru ameze ngo akahita ninjira rero. Niba twabaga twarabipanze, nkahita ninjira ku rugi rwa dusaba. None se byahereye Hari ukuntu he? rwavuga ngo nkafungura gake gake, nyinjira, nkahita nsubira mu buriri. Ati nta nambaza, ndamubwira mvuye kwihagarika. Ntimuzabivuge. Ntimuzabivuge, nabinginze. Uruzi nyine nk'umuntu wese uri kubona twicaranye aha ngaha yumva ko uri umugore wanjye byemewe n'amategeko. Ubu papa wazi ibyo uraramo. Uravuga iki kuri uyu muzungu ko babyutse bamamagara ngo nawe yafashe umukozi? Oya se. Oya genda. Ukuri. Pateri nawe yafashe umukozi. Cyane. Ese nibyo nyabyo? Sinababwiye ngo abakozi bararyoha? Ndongera ndi. Reba hano, nturye imboga, ntubeshye. Nigeze ndyamana nawe? Ntabwo muraryama, ariko uramusabye. Nigeze musaba ko twaryamana? Ah, buretse. Waramusabye. Umugore akakuniga. Ngukubita bwa mbere twari dupfuye iki? Ntabwo mba mbyibuka, ariko urangwa. Naramubwiye ngo nakuremo ikariso turyamara, wari ukunyine. Mbese ubona ngo kuramo ikariso turyame, ngo mbanze ngo nkarese, ngo nkore za karese, ryama nkore ibyo nkora. Mbese niba ngo kuramo ikariso turyame meze nabi, utangire ngo Wowe mu gisirikare cya Kongo ngo ngomba kugutegura, ngutegura ibiryo wowe bategura ku meza. Kandi ibyo nanjye biba byamvunye, aho mva mba nakimenyeye amavuta, mba nakimenyeye isabune, mba nakimenye ko kiri guhumura neza, nacyitayeho ntacyogeje. Why not waza ukakijyamo ukakijurugurutamo no mu mafaranga? Anyways. Kandi mu by'ukuri ubwo mu mutima wawe urimo kumva urimo uvuga ukuri? Yego, ndi kuvuga ukuri. Akarakoshya abana b'Abanyarwanda wo. Mbese ndi kuboshya gute? Nese bajye babasambanyiriza ubuntu? Aha ni iki cyatuma ureka inzoga? Hey, y'all, come look at this. Nakora iki? Ese ubundi ufite akazi? Nta kazi ifite. None se wanyweye wikuye? Nicyo kibazo. None se ubu wariye? Ntabwo nariye. None se uko wanyweye utariye? Ni ikibazo. Kavutse muri 93, uracyari n'umwana. 93. Ntuze ko ucyunywa inzoga ukiri umwana. None nzakora iki? Urabona ukuntu mvunnye akaboko. Nta mituweli nishyuye se? Ariko ubu wakubwira ngo usubire mu bwarimu, wasubiramo? Byaterwa nawe yambwira kujya kwigisha. Hari ibigo ntajyaho. Wenda bakakujyana nko kuri GS. Ibintu bitangirwa na GS ko numva ntajyayo. Wari kuza ukanyicara impande, ukambwira ati: "Dusabe, nakoze iki cyaha n'iki, mbabarire," kuko uri umuntu w'umugabo nawe ufite umubiri. Ariko wapfa Nabyumva. gutinyuka kujya kubwira umugore ngo Ni ukuri- nasamuye umukozi koko? Dore wabikoze. Ibyo bintu woye. Nakoze nyine. Ngo Umunyarwanda yise umwana we Rwasurutare, kumbi twabyaye umwana umwita Rwasurutare, umbwira ngo ni sogokuruza wawe, ngo uri kubyitirira ari jyewe ubwira ndimba. Urumva ku kajogo, urumva. Kumva ku kajogo, Ndimba, ngo basurutare. Ndimba, reka noneho nkubwire, uyu ntwite nijya uzamwita, noneho nzamwita nta cyarwasaga cyangwa bashishaga iki, noneho ikibwinge kiboneka Ntunyumvira. ngo basurutare. Ntunyumvira. Ni ikigore harya? Ni urugabo rufite amabya nk'ayayaka. Hakuze uko yakanigeze ko nambaye bogisa yacitse, amabya yarere cyagiye mu nganzi. Rekuza amabinga umenga n'inkono y'abatwa. Baca umugani, ni ijambo ry'ubwenge buranga umugabo ngo umwobo ngo ashobora kwinjiramo ari wenyine, ngo ni imva gusa, ahandi hose. No mu birombe, haba mu birombe usanga abandi. Ariko ko Kanyombya yavuze ngo wagize abagabo benshi mwana. Ako kanyo, hari undi mugabo nzi mbana nawe akabana n'ubwandu. Ni ukuvuga ngo mu rusengero baravuga ngo umugabo muzima ntagakubita umugore, no mu mategeko bakavuga ngo umugabo nyamugabo ntabwo akwiye gukubita umugore. Noneho ngo wagera mu rugo umugore n'umugabo, ngo umugore akageza imbere y'umugabo ngo ngaho se nimba uri umugabo ngaho nkubita. Hari akandi nabonye. Niba utari imbwa. Ngo inyuma ya buri mugore wese urakaye ngo haba hari umugabo utazi icyo yakoze. Uri kumva cyane. Ubundi muri iyi si nta muntu n'umwe ugukunda uretse umurozi wenyine. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Umurozi niwe ugura ibintu bimuhenze, akabigura amafaranga menshi cyane, yarangiza akabiguhera ubuntu we. Bagira kabano ubu ngiye i Bugande, ngiye kuri indege mbe nabwo turijyanira i Bugande mu kwa gatandatu mu kera agiye kugera abakomediye bakomeye. Ubu ninde ukuzi wowe? Ninde wangegera we? Kandi ibyo nakubwira. Nibo bamenye kugira mu ndege zino zisanzwe zitwara abapasaje. Ubu nageraga muri kajugujugu. Ariko bazagushyira mu mizigo, hange hajya imizigo. Oya, nawe mu muzigo nakwirwa. Bazakubona wagira ngo uri umuzigo neza. Cyane kabisa. Uwiteka abumbura akanwa k'iyo ndogobe. Nimuzamure ibiganza yo! Haleluya! Uwiteka abumbura akanwa. Ugiye kumbwira ijambo mu Kinyarwanda ritangizwa na i rigasozwa na ba. Igituba. Igituba. Gasubiremo ako kantu. Igituba. Why not igituba? Amatere sitori, nigeze kurongora umusazi, none umusazi. Ariko se iyo bigeze mu kurongora kunezerwa wamana? Yagize ate warongoye? Buriya rero ngo nishaba kurongora umusazi bazi utwite neza. Umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe. Uvuga ngo atagusarara, uvuga ngo igitanda cyaracitse, igitanda cyaracitse kigwamo hasi. Muragwana. Turagwana, ndi hejuru, arambwira ngo ntiwirirwe uvaho rwose, komereza aho ngaho, komerezaho. Kandi ngiye kuvamo ngo tubanze dukore igitanda twongere tugiteranye. Umusazi arakubwira ati kuraje. Aho ngaho mwe muri hasi. N'ubundi wahagize. Niyo mivumo ufite. Reka wumve uwo bita Angeli Mutabaruka. Nuko nguko wakoze rero ku makuru meza utubwiye, wajya kudutegura ayandi keka niba wishimiye kwigumira hano nawe ukaguma ukicara n'abakuru. Byari byo koko n'ubundi gutaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Ubu hano harimo papa wawe. Ako icyongereza muzakimenya yuko bigenze bite. Ntuvuze ira numva. Anda 19. Ubwenge bwawe buba mu nyungu bw'ingufuri.